bashizeho ingufuri baravuga ngo ntabwo uribuyisubiremo ariko bayishyiraho nahari kuko ndangije barabamamagara abaturanye ngo twashyizeho ingufuri ne ndangije hari ahantu nakoze akaraka ndababwira nti munyishyure kandi sinababwira impamvu y'uko nshaka kwishyura barangije banga kunyishyura ndavuga ndangije deje akingura imodoka ndangije nanjye nyicaramo ndabona ndava muri imodoka kunyishyura kumvaga nta yandi mahitamo sinamusobanurira impamvu nyashaka arangije arayafata arayama ayampaye ndagenda nsanga bashyizeho ingufuri ndavuga ariko mana bamaze gushyiraho ingufuri ntazangira ndishyura nishyuye bahita bankingurira ndavuga rero niba bageze ku rwego rwo gushyiraho ingufuri iyi noneho ni finali ya nyuma ndarushye ndananiwe ni ibintu bya mpano ndabihase nireka nkubwire ni ukuri ntabwo nzongera gushaka amafaranga yo kwishyura kuko birangoye ni ikibazo gikomeye yasa ashimwe cyane imana yo mu ijuru sinzi umumama waje mu rugo dusanzwe tugendana dusanzwe tuziranye araza arasura asuye ndamubwira ko buriya iwanyu umuntu yabona yakaraka tuzakubariza yasa ashimwe ahita ambera inzira amen ambera inzira mu buzima nanjye kugeza n'ubu ntabwo abizi yasa ashimwe cyane kubera yuko narindushye nahoraga ndira amasaha yanjye iminsi yose nahoraga ndira hari umusaza njye nigeze kujya gusura Faisal muri famiye nsanga ni muri koma ndavuga ariko mana ikiba njye wari uryamye ahangaha ubu ngubu arifuza kugaruka nkumva ni njye wahajya nkamubwira ngo mana komeza ngende no kugaruka yasa ashimwe ariko ndashima imana ndashima imana ko nshoboye guhagarara imbere y'itorero y'ubwoko bw'imana burya ngiye mu buzima mu bintu bigize itorero cyangwa se muri gahunda zikorerwa mu itorero nkunda kubona abantu bashima kuko byubaka umutima wanjye ariko nkumva nyine ngiye si byashobora ko naza imbere kuko numvaga yuko bigoye amen ndashima imana rero ko ishobosheje guhagarara imbere yanyu nkashima ndashima imana ku kintu mbanza nanze kuvuga ngo reka nze kubanza ikurikizeho ikimbyandike kugira ngo mbikurikize kuko ngiye nubatswe mu mashimwe niyo mpamvu icyo ndi buvuge cyose kiraba ari ishimwe kiri buze mu mutwe ndagishima amen yesu ashimwe cyane kumeze ikintu nshima imana ndashima imana yuko imana yampaye umwana maze kumumpa njye sinamureze mu rugo bamufashe ari uruhinja baramurera urumva umwana ukuriye mu cyaro ari kumwe na nyirakuru nyine amurera nk'uko ashoboye amen yiga primaire zo mu cyaro igihe kigeze cyo kujya muri segonderi imana ica inzira ntari busobanure nyinshi imuzana hano kuri fawe yagisoze hano ya kigali kuko habaho ebyiri amen ariga arangiza ejo bundi akora turonkome akoze turonkome yumva umwana waje mu mateka akajya hariya nabwo mu zindi nzira zikomeye imana aratsinda imana iramufasha aratsinda cyangwa iramushoboza imaze kumushoboza abona amanota meza kuri fawe babafasha ari abana umunani bakoze turonkome ejo bundi ndashima imana ariko mu bana baturanyijwe muri fawe umunani nanjye iwanjye ariyo yesu ashimwe cyane naravuze ngo mana barambazaga ngo uyu mwana nyina akora iki babazaga amateka y'umwana bagasanga ngewe ntaho naboneka ariko kubera imana yarahabaye ni ukuvuga ngo umwana yatoranyijwe na leta ubu ari mu maboko ya leta azarinda asoza akazi leta imuha akazi ntabwo muri make ntabwo guhangayika abona akazi cyangwa iki ibyo byararangiye kuko leta ari mu maboko ya leta yesu ashimwe cyane icyo ni kimwe navuze ngo ibinzamo ndashima kuko nubatse mu mashimwe ubwo ko nkomeze numva ikinze amashimwe yesu ashimwe yesu ashimwe cyane ubundi njyewe najyaga nkwepa gushima ariko ejo bundi kwa gatanu ndyamye akana karaza kasanga mu buriri mu nzozi maze gusenga saa cyenda ndaryama akana kasanga mu nzozi kameze nk'atatu karaza nkateruye kararira ndabasa urarizwa n'iki wambabariye kumva turi kumwe urarizwa n'iki ngo ndarira kubera ko utajya gushima atuzagenda ushime ndetse zashime gute atuzagenda ushime utange ituro ry'inkweto z'umwana yesu ashimwe yambwiye nibyo ngo uzagenda ushime
nani ndavuga nta kibazo mbona ndakangutse nogera ndaryama ariko nabanje gutinya guhita sinzira ngirumva ngize ubwoba ndavuga ngo se nzajya nashime nange kwera ngiye gushima ariko mita nibuka ko ngizwe n'amashimwe reka nzashime ntako reka nzabishye mu cyumwe mu kwezi gutaha mbaze mbitekerezaho mbyige nariko kuko bishop adaheruka kumpamagara naramuka mpamagaye uyu munsi nkabimubwira akabyemera nzajya ndashime ngize imana mbona arampamagaye muri icyo gitondo mbibwira bishop nabwira bishop siko narose ibi nibi none ubu nzashime birashoboka ngo uzashime yesa shimwe cyane ndashima imana yuko imana igihindura amateka igahindura ubuzima itarobanura ku butoni itarebaho umuntu avuka itarebaho umuntu uko umuntu wari yasashimwe cyane ndashima imana yuko imana igihozaga igihoza yimara igimara gahinda hari umuntu ugeze gushima imana ngo imana igikuraho agahinda ikamara agahinda njyewe numvaga yuko najyaga nibaza ngo najyaga ashaka kubaza abantu barwaye umutima cyangwa babaza nk'abaganga umuntu yarwaye umutima amera gute ni kuko umba numva umutima wanjye uriho nk'ibintu by'amarira byanze gushira bimeze nk'ubuki kandi nkahita numva sinzi nkahita numva biratandukanye n'abarwayi b'umutima ndangije ndavuga ngo mana none ubu ngubu wahora guteranya ngo ibumoso nyimenya niba ari iburyo niba ari imoso sinyimenya aho uterera yesu ashimwe cyane kuko nahoranaga agahinda karanze gushira k'ubuzima bwari burimo butandukanye muri ubwo buzima nari ndimo butandukanye mu myaka 13 nari mu buzima bw'ubushomeri bwa bundi imana agiye irafunga ahantu hose kubona n'akazi kubona n'ibiraka no kubona icyo wakora njye ntabwo nari mbifitiye nari mbyemerewe kuko najyaga gufungura ikintu najya gukora kikanga najya kubona akazi bavuze ngo ejo usitangire nkasanga abandi bagezeyo noneho ndangije ntungwa n'agahinda k'ubuzima nazajya nireba nkavuga ngo ni gute umuntu ufite amaboko n'amaguru n'ubwenge muzima ugenda amara umwaka umwe ibiri itatu imyaka 13 igashira yasashimye ariko imana yarankomezaga ikampa manu yateguye yasashimye ndibuka mama Dorokasi yajyaga amenyera umwana haleluya buri ko agiye kwishyura akamuha inkweto yasashimwe cyane muri ubwo buzima bw'imyaka 13 uretse nda muri amezi nk'abiri cyangwa se ukwezi kumwe buri munsi bishop yarampamagaraga nkamubwira nkavuga noneho kuko nabaga ndi mu nzu nihereye ndimo ndarira yampamaga buri munsi najyaga mvuga iyi ni imana impamagara ntabwo ari bishop ni gute bishop ampamagara buri munsi hari akazi ntabwo ndi umuko nta kintu ushinzwe mu itorero ntacyo sindi umukire ngo ngire amafaranga ariko ni gute ampamagara buri munsi kuko iyo yampamagaraga ndi mfite agahinda nihebye ndimo ndarira nahita agaseka kugira ngo simwereke ko mbabaye nkahita aseka nkitabiramo nkavuga umushumba yesu ashimwe nkaseka nkavuga nkabishyira mu rwenya noneho twamara kuvugana rwa rwenya rugahita bose ugifashe umuntu ukuboko ni gute umushumba ampamagara ntagire amafaranga ntagire inshingano nta na kimwe yesu ashimwe cyane njya gufata umwanzuro wo kuba umwinginzi hari korari nabaga barambagaritse mu umusanzu mbete bavuga ngo ntabwo ushobora kuzajya uba muri korari udafite umusanzu mbete mvuga ngo rero nta zindi nshingano uzakora mu rusengero uretse niba banyirukanye muri korari ngiye kwihimbira ikintu kandi nzakora kikanezeza umutima wanjye icya mbere ngiye kuba umwinginzi nzajya ziruka mu nzu y'imana senge ni kuko kuba umwinginzi ntibabitorera ntibabibyimikira ntawe uzankuramo yesu ashimwe cyane ndajya ufata igihe ndavuga ngo ma ngiye gusenga nagusabye nashatse kwiyahura muri disipurine mu kinyabupfura kugira ngo mbone ijuru biranga none rero ngiye gusenga umwaka urarangiye iyindi ntabwo urimo kuwusubiza none ikintu ngiye gukora ngiye gusenga sigara acunganwe n'ibintu bibiri ndavuga ngo kuba ngihumeka uzangirira neza yesu ashimwe nta muntu nigeze nshyiraho urubanza ngo ntiyangiriye neza ntiyamfashe iyo bishop yashoboraga yanyoherezaga amafaranga y'itike cyangwa se akavuga atakira simbizi uko yabyitaga yesu ashimwe ariko ndashima imana ishobora guhindura umuntu mu busabusa bwayo imana ndibuka nabaga mu inzu mbamo ni inzu z'amatorero ariko narabagoraga pe kwishyura najyaga kwishyura hashize nk'amezi abiri atatu nabwo ari impano ikaza ihuye n'ikintu n'izu ariko bagapanga kunyirukana ku munsi wo kunyirukana mbega bakongera bakasubiza bakongera kuvuga bati ongera twubwe andi mahirwe ntangirira ku mahirwe guhera umwaka umwe ibiri imyaka 13 kugera aho bavugaga ati noneho biranze ariko ni ukuri imana ibaha umugisha kubera bashoboye kunyihanganira amen kuko hari igihe ndibuka mu buzima
Imana igihugishu ujya wiga ukiga umuvandimwe wawe muvindimwe ababyeyi bawe aho utuye bakakubera abarimu kandi ukica ukiga neza ukiga bakakubera abarimu hari gihe mama yageze kuvuga ngo wagiye kwa mumuna wawe bakirukana umukozi ukamukorera ariko ukabaho ndavuga ngo mana wowe nibuzi kwa nakwizeye nizeye umwana w'umuntu ngiye kuva hano no gutsindwa ntabwo nzajya gucumbika kuko nacumbitse niga secondaire birankomeretsa none sinzava hano nzahava kubera hari ahandi njyanye ariko hatari hano ndavuga ngo nzahava niba ikigose niba sagasohora ibintu nk'abakabishyira hanze ngiye nzagenda amagara hariya muri feruje naho naha leta ntabwo izahankura esashini nta muntu uzabwira ngo basohoye nta muntu uzabwira ngo banyirukanye ngende mpagarare muri feruje ntawe uzambaza kucyuri hano nzaceceka umunsi wa mbere wa kabiri nindangiza ni ukuri cyangwa se nzabanje nzavaho mpfe kandi mpfa nzabona ijuru esashini ndavuga ngo mana reka cunganywe n'ibintu bibiri kuba mpumeka gusa narasengaga nka nyuma yo gusenga nkasenga nka mbere yo gusenga nkasenga ndavuga ngo ubuzima bwanjye nzabwubaka gusenga bizandinda ibyaha bizandinda gutekereza ibitari ngombwa yasashimye nzasenga n'ubusubiza uzasubiza kuko uwo nta kibazo ufitanye nawe hagira njyaga mbwira imana ngo mandika nkwibutse amasengesho papa yajyaga asenga hari wenda we umubikore kuko yambyaye ariko nabyo biranga amasengesho ashoboka yose ndayasenga ariko ndavuga uko byagenda kose muri kigali ababyeyi banjye mu ntara muri kigali wampaye ababyeyi abashumba nibura iyo nasonzaga cyangwa nifuza kurya cyangwa neza cyangwa ikintu umutima wanjye ushaka kunezerwa najyaga kwa bishop byanjye kuvuga ngo ugiye kwa bishop ngo ubanze ubateguze hajya najyaga nzana amaterana nimugoroba bataha bagafungura imodoka nanjye turajyana yesi ashimwe ntabwo bajyaga mbega nagendaga nkisanzura ni ukuri mama bishop imana imufashe imuha umugisha hagiye yigeze kujyana kimironko atambwiye ndamuherekeza arangije atujya ahantu hamanitse ibitenge aravuga ndimo ndarangarira ibitenge ngo grace ngo ufate ngo hitamo igitenge nkujye kwishyurira ndangije mbona ibitenge byose bibaye byiza imbere yanjye ndangije ndavuga se ndaceceka ndetse ubu ndagifata bigende bite ese ko ndeba kiriya ari cyiza na kiriya ari cyiza ngo bifate byose mpita mbifata ari bibiri ndavuga se ubu ndabifata nzabikoresha iki nzabidoda mu gihe nkibitekereza gutyo ati kandi nuturangiza uhite tugenda babigupime bakudodere ni ukuri kubera no gutungurwa sinzi ukuntu ntanadodesha sinzi n'ukuntu nadodesheje navuga gupfa kuba gusaba idosi yesu ashimwe cyane ni ukuri imana imuha umugisha ntiyigeze andi mpita kurya ntiyigeze andi mpita kuryama ntiyigeze andi mpita kujyiwe nagendaga nkaryama naruha nkataha ntamara umunsi umwe yamara iminsi ibiri yamara iminsi itatu gusa iyo numvaga nduhutse mu mutwe naratahaga nkasubira mu rugo nkabura kajya guhangana n'abanyishyuza inzu kuko bari bamereye nabi ku rwego rwo hejuru bagiye bameraga nabi ndibuka imana ijya kunsubiza kuntabara bari bageze ku rwego noneho rwa nyuma noneho ndavuga intege noneho niyo finari ndavuga ariko niyo byaba finari ni hariya mu giporoso muri feruje abagenzi bambukira harahari zahita njya kandi nta muntu ari bubibwire ndangije mu cyumweru kubera ko ari imiryango arimo tuvindimwe ari ababyeyi mbega muri make bari barafashe kundi umuntu wanze akazi ngo ashaka keza kandi ni ukureba njyana ku bantu barimo barakora mu muhanda nkahita mbona nabo baranduta kuko nabo baranduta kuko bafite akazi najya kubacuza amayinite nkavuga nabo baranduta kuko bafite akazi ariko ndashima imana yuko ijya ikwigisha ngize ikagukomeza igihe cyagera imana ikagira gute igakora ndibuka kuri umunota ku munsi wa nyuma ijya kungirira neza bashyizeho ingufuri baravuga ngo ntabwo uri buyisubiremo ariko bayishyiraho nahari kuko ndangije barabamamagara abaturanye ngo twashyizeho ingufuri ndangije hari ahantu nakoze akaraka ndababwira ntimunyishyure kandi sinababwira impamvu yuko nshaka kwishyura barangije banga kunyishyura ndavuga ndangije deje kingura imodoka ndangije nanjye nyicaramo ndabona ndava muri imodoka nyishyuye kuko numvaga ntandi mahitamo sinamusobanurira impamvu nyashaka arangije arayafata arayama ayampaye ndagira nsanga bashyizeho ingufuri ndavuga ariko mana bamaze gushyiraho ingufuri ndazangira ndishyura nishyuye bahita bankingurira ndavuga rero niba bageze ku rwego rwo gushyiraho ingufuri iyi noneho ni finali ya nyuma ndarushye ndananiwe ni ibintu bya mpano ndabihase reka nkubwire ni ukuri ntabwo nzongera gushaka amafaranga yo kwishyura kuko birangoye ni ikibazo gikomeye yesu ashimwe cyane imana yo mu ijoro usize umumama waje mu rugo dusanzwe tugendana dusanzwe tuziranye araza arasura asuye ndamubwira ko buri iwanyu umuntu yabona yakaraka nzakubariza yesu ashimwe ahita mbera inzira amen
ambera inzira mu buzima nanjye kugeza n'ubu ntabwo abizi Yesu ashimwe cyane kubera yuko narindushye nahoraga ndira amasaha yanjye iminsi yose nahoraga ndira hari musaza njye nyigeze kujya gusura Faisal muri famiye sanga ni muri komo ndavuga ariko mana kiba njye waruryamye ahangaha ubu ngubwo arifuza kugaruka nkumva ni njye wahajya nkamubwira ngo mana komeza njyende no kugaruka Yesu ashimwe ariko ndashima Imana yuko ku munsi wo kunyingiraho inzu bwakeye mu gitondo maze kwishura Imana ica inzira mbona akazi Amen. Mita mbona akazi Yesu ashimwe kuko najyaga mvuga ngo Mana ndashaka kugusenga nusubiza uzansubiza nutansubiza nkapfa nahoraga niteguye ijuru nkumva ndagenda mu ijuru nkahita numva ndashaka kujya mu ijuru Yesu ashimwe ariko uwo munsi mbona akazi nkakora ntabwo nigeze mbyizera aheza mvuga iyi ni Imana ukwezi kugashira iyi ni Imana ubundi ejo ntabwo bihari Imana ma iyi ni Imana Yesu ashimwe ngiye kubona mbona bya bintu biratinze sekunde baya gahunda itinzera biranyobera ndavuga ntari ko ibyo ari byo byose Yesu ashimwe cyane kantegereze ndebe ngiye kubona mbona ntangiye kubasha kwishyura inzu ntangiye kubona mu rugo bakavuga noneho se wa musista wanjye wanze kunyishyurira yarazaga avuye muri mission namusaba n'igihumbi akavuga ngo Imana yakwishyuriye ukwezi gushize ubundi kwishyura ubuse ndakwishyura ugutaha uzishyurirwe n'iki nta n'igiceri naguha wanze gusubira mu rugo wanze no kujya gucumbika mu miryango ntayo naguha ariko bamaze kubona ko Imana atangiye kungira neza batangira kwibaza birashoboka Yesu ashimwe mbona bya bintu njyewe n'ukuri ndashima Imana yankuye mu buzima igahinduraho ubuzima ndayishima Imana Yesu ashimwe cyane Hallelujah. Amen n'ukuri Bishop Imana imuha umugisha yambereye mosi mama pasiteri Imana imuha umugisha yarangaburiye iyo nifuzaga nigeze kwifuza igitoki ndyamye ngiye guteka ndavuga ngo Mana mbure n'ikiro cy'igitoki ndi gusenga amanywa nijoro ngiye kubona mbona umuntu aramamagaye ngo vayo uca hano kwigaraje nkubwire kuko utigeze uca hano habaye iki n'imvura yaguye ahita arangije atakira bibiri mpita numva ndavuga Imana irasubije kuko Imana ari ukurya ari ukwishyura inzu ari umwana kwiga byabaga ari impano y'Imana byaranunguraga bigasigara none bimungabanyije umutima nkavuga ngo Mana ndakubonye Yesu ashimwe cyane ariko ndashima Imana yuko hashize amezi make umwaka ushize nibwo Imana yatangiye kungirira neza hashize umuri umwaka ushize nibwo Imana yatangiye kungira neza ako sinabyiza ndavuga nizamana nyine ntabwo Imana byashoboka ngiye kubona mbona biratinze cyore ndavuga rero Imana yajyaga ihora imbwira imodoka yahoraga imbwira imodoka muri ubwo butayu ikambwira imodoka haba kurambwira imodoka nabuze n'ijana ryo kugura miti y'amayinite basi Yesu ashimwe urambwira imodoka ntabwo nigeze sengera imodoka ariko ni ukuri Imana iyo mu ijuru ishimwe namaze kubona mbona bya bintu biragenze birihuse birakomeje ngiye kubona mbona ndavuga ngo Mana urabizi nubwo Imana nkabona Bishop amanurira mu nzozi ngiye kuguha imodoka nkabwira zo Bishop azampa imodoka gute ntabwo bishoboka wangiza nkahita avuga ngo buriya n'Imana ivuze Yesu ashimwe cyane ariko igihe cyarageze kuko najyaga mpamvu nubwo nifuza imodoka zose ni nziza ariko njye ndifuza ubu bwoko Yesu ashimwe ndagije Imana ngiye kubona mbona yo kabyara muri ubwo buraka ndimo ndakora mbona biratinze mbona birakomeje noneho Mana irakomeje ndagije ndagenda ndavuga rero reka ngure imodoka Yesu ashimwe cyane ndavuga mu myaka 13 maze ndushye ndomerewe reka ngure imodoka birashoboka yuko Imana ariko ibishaka ndagije ndavuga ngo Mana ubwo ugiye kumpa imodoka uzambabarira ntazakwa ku modoka izangora kuko urabizi sinzi ibintu by'imodoka iyo nzabona niyo uzagende nyirebe ngiye nsanga niyo umuzungu kazi yaparitse iyo za kimihurura yigira hanze banje bavuga ngo arayigurisha kwa yimye abazungu bene wabo yari maze amezi atandatu iparitse ndangije ndamwandikira ahita ambwira ngo azaza habura nk'iminsi itatu ngo ngiye kuzaza mu cyumweru uzaze mu rugo ndaje ndamubwira mpita ntekereza ko hari abantu bashobora kuzayintanga mpita mwohereza avansi Yesu ashimwe cyane ndangije arasa turarangizanya ndishyura maze kwishyura ngira ikibazo cyo gukuraho imodoka ndavuga ngo njyewe nzagenda mu modoka njyewe nzayitwara ndayireka Yesu ashimwe cyane
nkavuga ne cyangwa nzagende nyizana nyiparika ariko nzanjya gusenga nzagende gamoto ni gute so nge nafata imodoka nkajya gusenga ni gute kanajyaga ngenda namaguru najyaga ijya ngeze kwikubita hasi ndimo ndamanuka hano namaguru n'izuba n'iki buri mugoroba ndetse naburaga hano ndavuga ngiye mfata imodoka nyitware ku rusengero njyewe bazi umuntu warushye wa nayo nzajyana niba nzajya nyiparika mu rugo ngenda ahantu bataza amateka yanjye nyitware ariko nzajya ntega moto nayo nzajyana aya nyidakeraye ku muzungu aho nayiguze arangije sinzi ukuntu bishop nivusha mbwira ngo ubu ndi hano muri kontorole ndimo ndakoresha ne ntako bishop nuzi mbwira ntabyo bigenda gute iyo umuntu akoresha kontorole ahita mbwira nuzi ko mfite imodoka naguze yaheze ahantu hano ku muzungu hano kimihurura ngwe metamukupa yesu ashimwe metamukupa ndabyihora ndavuga nkanasobanura byinshi niba yarageze akabibwira ama bishop arabimbaza mbimubwire ni ukuri yahezeye ngo none hagenda uyizane ngo genda uyizane nonaha ndajya ndayizana ariko ku mutima nzayiparika ntayo nzajyana yesu ashimwe cyane ndangije ndayizana sinayiparitse kuko yagenda nasohokaga nkanayibagirwa ariko kuko yesu ashimwe cyane nkasohoka nkayibagirwa kubera yuko nayimenyereye kugenda mu buzima numvaga nyine bunyoroheye yesu ashimwe noneho imodoka nanayitunga maze kuyimenyera kuyitwara nkakiyibagirwa cyangwa kumaze kugira nkavuga ariko ubundi iyi nayo ni mara ubusingi izagera i Kigali nko mu mujyi buri igaruke buri si ishobora no kugenda ikagera numvaga nyine ari aho ngaho muri kese aho bahaye numvaga itajya kure kuko numvaga ataraba imodoka nyamodoka yesu ashimwe kandi yajyanye muri kontorore nsanga nta kibazo bayireka ariko nkumva nyine ngewe ntabwo ari iyanjye simbyumva yesu ashimwe cyane ariko ubu ndashima imana yuko maze kwizera yuko imana yabikoze amen ndashimana kandi ko imana ikomeje ni ukuri ko imana yampaye imodoka kandi ni neza y'imana y'ibyo biraka birakomeje yesu ashimwe cyane ndashimira imana mutima wanjye wuzuye amashimwe navuze ngo ibizamo byose nibyo nshima ubwo ni ukuvuga ngo ibyanjemo byose nibyo nshimye ibindi ni byinshi keka mbere nk'uyu munsi nkamara nk'umwaka mvuga mfite amateka mfite amateka mfite ubuzima mfite ibyo nahuye nabyo narakomeretse nkazajya nongera nkakomereka nahoraga mbabaye nubaga umubiri wanjye wose utonekera kuko hajya nyuze gutekereza nabuze umwenda wo kwambara nicaye ndavuga ngo mana ntabwo ari nawubuze nanatekereje ni gute umuntu amara imyaka cumi n'ingahe n'itatu afite amaboko n'amaguru adashobora kujya mu mujyi ngo yigure n'umwenda w'igihumbi ndaje ndatekereza umunsi uturuka ahangaha uhita ubyimba sohotse hanze mbaza abantu ngo niki cyabaye hano ngo gabanya gutekereza ngo ni umutsi ngo urimo kujya mu bwonko wabyibye urimo uratekereza cyane reka nsubire mu nzu n'ubushake uturike ndetse hari igisubizo mfite cy'uyu mutsi yesu ashimwe ariko imana yandinze umutsi n'uturike wabyibye haleluya kuko nubaga ari ikibyimba kije inyuma y'intuza y'ugutwi kigiye guturika ariko mwanya ndagenda ndaryama ndasinzira asanga habyimbutse yesu ashimwe cyane ndashima imana rero kuko ibijemo aribyo nshimye ubwo ibindi bizagenda biza nshime uko imana izashoboza yesu ashimwe ubwo rero kuva ni ukuri mfite byinshi kandi kera ariko ndashima imana yuko bishoboye nubwo nari narabikwepye imana irashoboresheje kandi yangiriye neza nishyuye inzu nakoze ibintu byose icyo nshaka cyose ndimo ndakiha amen imana ihabwa icyubahiro najyaga mvuga ngo ni gute umuntu najyaga ntekereza nkavuga ngo ngewe ni ngewe ufata amafaranga yanjye atari ideni rya baka nta n'umuntu wayangurije nta n'umuntu nije nkishyura imodoka yanjye simbyumve ariko umaze kubona ndagenda mbyumva ubu ngubu aho maze kubona ku bintu byose bishoboka yesu ashimwe ubwo rero kuko imana yanegetse kugura inkweto za megani siko bimeze nko kwa mama bishopu ubwo ni ukuvuga ngo nizo nashoboye kugura amen kuko nigeze kugenda kwa bishop nababaye nenda gupfa nabuze akazi ndagenda nsanga barasohotse njya mu cyumba ndarira icyo gihe mu 2018 magani yanga kumva uruhande yari umwana akanga kumva uruhande akazajya anzanira amazi yo kunywa akavuga ngo sindimo kuva uruhande wabaye iki nkavuga ngo uyu mwana kubera undi imbere udatuma ndira yampaye amahoro birashoboka rero ko muri izo nzozi ariyo mpamvu imana yagaruye megani yesu ashimwe cyane ubwo rero mpamvu ndasaba ma bishop muhereze inkweto za megani azabashe kuzimugurira haleluya